Bakunzi bacu aho mudukurikiye muhereye mu mpande zitandukanye z'igihugu cyacu ndetse no hanze y'u Rwanda turabashuhuje mwebwe mudukurikira ibiganiro tugenda tubagezaho nkuko mubibona turi kumwe n'umutumirwa wacu uyu munsi reka nawe tumuha mwanya abasuhuze turabaramukije mugire umugisha mugire n'amahoro ya Murakoze cyane mwatangira mwibwira abakunzi bacu badukurikiye wenda batabazi abantu batatuzi banita Evangelist William Muyoboke mu Rwanashaka yego Evangelist William turagushimiye ko wemeye ubutumire bwacu kuri uno munsi wakoze sana asante sana uri umuntu mwiza uri umugabo mwiza usibye wenda no kufite umutima mwiza uri numugabo usa neza wambaye neza urasa neza Wow, thank you so much. Yego. Aha, reka dutangire ikiganiro cyacu rero. Uyu munsi twagutumiye kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ni gute umuntu yagira amahoro mu isi yuzuye ibibuza abantu amahoro. Iyo urebye hirya no hino mu buzima bukeye uko bwije nuko bukeye, usanga hari ibibazo byinshi umuntu ahura nabyo mu buzima. Hari ubukene, hari ibibazo byo mu miryango. Hari ubupfubyi hari ibibazo byinshi n'abadukurikiye buri wese burya abafite akantu byanze bikunze kamubuza amahoro uko byagenda kose ariko nanone ako kantu kabuza umuntu amahoro iyo atabashije kukamaneginga neza ni cyagihe ujya wumva ngo hari abarwaye stroke hari abagize indwara z'umutima hari afite ibibazo bitandukanye nyuma yo kumva ibyo bintu gutekereza ku ibyo bintu nkareba ku ibyo bintu uko bimeze nkasoma ibitabo bitandukanye nkari amakuru ku ma TV zi kuri YouTube nahise ngira igitekerezo yuko twaganira kuri insanganyamatsiko noneho ndatekeze ka ntumire Evangelist Muyoboke nk'umuntu wacengeye cyane ibintu bijyanye n'ijambo ry'Imana Evangelist tugiye kuganira kuri no nsanganyamatsiko hanyuma namwe muraza kuba mutubwira mwibanze cyane kuri Bibiliya cyangwa se no muzima busanzwe Wenda reka mpite mpera kuri iki Evangelist. Iyo uhuye n'ikibazo kikugoye kikugonze kikukubuza amahoro ubigenza ute? Murakoze cyane. Reka dusome ijambo. Kugira ngo ariho tuza gukomora ibyo tuganira. Yego. Twifashishije ibyo byanditswe. Hari ijambo riri mu gitabo cya Zaburi igice cya mbere. Ku murongo wa gatatu yego haravuga ngo uwazahwanwa n'igiti cyatewe ku mugezi cera imbuto zacu igihe cyacu ibibabi byacu ntibyuma icyo azakora cyose kizamubera cyiza ababi ntibamera batyo ahubwo bahwanwa n'umurama utumurwa n'umuyaga nico gituma ababi bazatsindwa ku munsi w'amateka n'abanyabyaha bakazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi kuko Uwiteka azi inzira z'abakiranutsi ariko inzira z'ababi izarimbuka amen amen ndagira ngo tuganire twifashishije iki cyanditswe kivuga ngo ico giti ntigikangwa n'umwaka w'amapfa ahubwo cera imbuto igihe cyacu urakoze iyi topic ni nziza cyane uravuze uti ni gute umuntu yagira amahoro mu gihe azengurutswe n'ibintu bimara ayo mahoro bimubuza ayo mahoro iri ni ijambo na Yesu Kristo yabwiye abigishwa yarababwiye ngo mugire amahoro kandi mu by'ukuri ahantu yarababwiye ngo bagirire amahoro yari azi ibintu byamubayeho yego ibyamubayeho n'ubundi ababimukoze bari batarakizwa ariko aravuga ati nubwo bimeze bityo ndababwira ngo mugire amahoro mugire amahoro ariko muyagirire mu isi y'ababi mu isi yuzuye ibibuza amahoro mu isi yuzuye ibituyabuza mu isi yuzuye bitwanduza buriya ku isi hari n'igihe ushobora kwirinda kuvuga nabi ugahura n'umuntu akakubwira nabi kugeza ubwo nawe aza kugushira muri iyo mudu
cyane birashoboka cyane ukihangana bikageraho byanga kwa kundi bajya bavuga ngo iyi ntambara irambye ngo imara intwara umuntu akakubwira ibi uyu akakubwira ibi kugeza ubwo neza neza kwihangana muri Kongo hari umugabo umwe wavuze hari ubwoko bumwe bwicaga ubundi muri Kongo hanyuma umugabo umwe abwira abandi ati buriya bwoko nyamara ntabwo buzatumara atari ku ikintu buzakora buzotubuza ijuru ati kutumara bwo ntibajyatumara atari ko bazoza batwica buce bica undi noneho tugira umutima mubi tugambirire nabi twara abantu beza tuvuge nabi dutekereze nabi ati Yesu naza guhamagara itorero ati buriya bwoko nzambona ko buzotubuza ijuru yego so hari igihe rero turana n'abo bantu bashobora bafite power yo kuba bo kubuza ijuru ariko iki ni ikibazo cyiza ni gute rero umuntu yabana n'abo bantu bose wabana n'ayo mabandi wabana n'izo ncakura wabana n'abo bagome wabana n'abo bicanyi wabana n'izo nkora bibi ariko ugakomeza ukaba wa muntu uri innocent wa muntu uri umwera ni ryo ryiri ijambo bibiliya iravuga ngo hahiriwe umuntu udakurikiza inama z'ababi utagendera mu nzira z'abanyabyaha uticarana n'abakobanyi impamvu umwanditsi wa bibiliya aselekitinga akavuga aba bantu nuko bari bahari nuko bari bahari hanyuma aravuga atari ko hahiriwe umuntu udakurikiza iyo migambi uticarana nabo utagendana nabo ngo bene uwo muntu ngo azagereranwa n'igiti cyatewe ku mugezi iri jambo reka twihute ngo gishorera imizi yacu mu mazi ngo cera imbuto mu mwaka w'amapfa tubagira ngo tuganire umwaka w'amapfa ariko ukuntu umuntu yera imbuto mu mwaka w'amapfa urakoze cyane naho nshaka ukuntu umuntu aba mu mwaka w'amapfa ariko akera yego hari izuba ryinshi hari imiyaga nibyo hari imiyengeri wahageze hari ibikubuza kwera ariko ukera urakoze cyane iki ni ikintu Kristo Yesu umwanditsi wa Bibiliya yavuze yaravuze ngo bene uwo muntu azera imbuto mu mwaka w'amapfa reka nkubwire mu mwaka w'amapfa mu minsi mikeya ishize hari umuntu wakoze ikiganiro cyo concepts umuntu anohereza iyo link ari ku cumweru mu gitondo kandi tugira amateraniro nyuma ya saa sita hanyuma tumaze kubwiriza uwo munsi dutashe arambwira ati natangaye ni gute uvuga amagambo yo yihumure kandi bakomerekeje umutima wawe ni gute amagambo abantu bakuvugaho hano hanze adasa n'ibyo uri muvuga mu mwaka w'amapfa ni igihe umuntu agukubita urushi uburi mu mwaka w'amapfa ariko ugahindukira ukamubwira ngo mwene da si wewe hari izindi mbaraga zigukoresha ukaba mu mahoro mu isi ya byandi bikuza amahoro ukaba weza imbuto mu gihe wowe nawe wakagombye kumusubiza urundi rushi nicyo kintu Yesu yavuze ngo niba gukubita urushi kuri iri tama nyamara biragoye ngo ari kuhindukiza umusaya biragoye ko umuntu akubwira ijambo rigukomeretsa wewe ukamusubiza ijambo ryoroshe yego umuntu akakubwira ijambo rigutuka abagabo babiri b'abanyamurenge bagiye kumwe akanyanga muri Kongo abagabo babiri bamwe akanyanga bamare kumwe akanyanga barasinda umwe akubita undi aramutuka aranamukubita wa wundi watutswe wa wundi wakubiswe arataha aragenda mu kibuga ce akubita inka nziza cyane ayizanira mugenzi we abwira mugenzi we ati wankubise atari ko nyamara burya si wowe wankubise ni inzoga wari umaze kumwe ati iyi nka rero nkubaye iyi nka nkugabiye nuko iyo kukuvana wiceye cuko wankubise utazozugira complex natahuye neza ko ari inka ari akanyanga wamwoye ako kanyanga wamwoye niko katumye unkubita rero ngo uhaye inka wewe uri umwere ariko kiriya kibi wakoze ntuzongere kugikora
mugenzi we arataha ashoreye inka abwira umugore w'amakuru umugore aramubaje ati inka uyikuye aramubwira ati ejo twagiye kumwe akanyanga n'umushuti wanjye ndasinda ndamukubita mu gitondo anzaniriye inka amubwira ko yaje kungenzura asanga nta mutima mubi n'ubundi nari mfite ariko ari ibibi nari nishizemo rero niyo mpamvu yampaye iyi nka urumva uwo mugabo ukuntu yeze imbuto mu mwaka w'amafa umugore we wa mugabo wakubitanye aramubwira ati iyi nka nta kuntu twayigumana nawe kubita indi nka uje gusaba imbabazi yego wa mugenzi we wakubiswe yicaye abona mugenzi we aragarutse n'inkebyiri aramubwira ati iyi niyo kukwitura iyi niyo kugusaba imbabazi ko wandushije ubugabo wandushije ubupfura wandushije ubunyangamugayo rero abantu hari birashoboka ko umuntu yagirira amahoro mu isi y'ibibi gut nuko ndakurikiza imigambi y'ababi ntugendere mu nzira z'abanyabyaha ukimika Kristo muri wewe amahoro ya Kristo akaba muri wewe reka nguhereze urugero umunsi bafata Kristo Petero yakuyemo inkota atema umusodo ugutwi kandi buriya ngo ntabwo ari umuti ntabwo ari ugutwi yararegeye mu mutwe bifata ugutwi umusoda akwepesha umutwe inkota itwara ugutwi Yesu arunama afata ugutwi k'umusirikare akumusubiza ku mutwe aramubwira ngo Petero ngwiyo nenda kugwana sinari bukoresha imbaraga zawe nkuko ntazo unafite nari buhamagare Jioni ibatayo yo mu ijuru iyi Siyoni ikamanuka ikaribata abasirikare beba ukuntu Imana yakubisero ndurusha akabora no ibaze bakoze ku mwana wayo ariko Kristo yari afite ubushobozi bwo kurwana bantu b'Imana kuba twemera gutsindwa si uko tudafite imbaraga zo kwidefanda ni ukuvuga rero mu yandi magambo ni ukuvuga ngo ikibi kinesheshe icyiza yes iyo ni inama imwe bagira badukurikiye yes kunesheshe ikibi icyiza aha hari ikintu buri muntu wese wamenye Imana agomba kwitoza agomba kwitoza umwuka w'umutuzo gutuza ugatuza spirit yo gutuza ikaba muri wewe ukiga gutuza abantu muri kunyuva ndagira ngo mbigishe nako mbasabe mwige iki kintu gutuza kudafatira umwanzuro mu kibi kibaye nimba umuntu agukubise mbere y'uko ukora reaction banza utekereza nimba umuntu akubwiye nabi tuza ubanze wita umutima munda hanyuma utange igisubizo gikwiriye kidafite kubabaza wa muntu gifite kumuhindura Imana ntiyaduhamagariye kubabaza no gukomeretsa Imana yaduhamagariye guhindura ni nayo mpamvu njyewe njambwira n'abantu bakora ibiganiro hirya no hino nimba dukora ibiganiro by'iyobokamana nibibe bifite target ese umuntu uzabyumva bizamumarira iki bizamwigisha iki bizamufasha iki our target ibe guhindura rero kugira ngo ube mu isi y'ibibi ari kugira amahoro ni ukugira spirit yo gutuza kwiga gutuza ugatuza ugashira ibitekerezo hasi ugatekereza hanyuma ugatanga ijambo ridafite gusubiza wa muntu bitewe n'uko yagusuye akubajije ahubwo rifite kumuhindura yego bitewe n'uko yakubajije reka nguhereze urugero umugabo umwe yarancerange yarampinduye ubwonko umugabo umwe yarimo agenda atwaye imodoka ye atwaye imodoka anezerewe uwo mugabo atwaye imodoka kabisa aguwe neza ari kumwe na madamu we yumva message muri telefone jui icyo yakoze ni iki yafashe ya telefone ayiha madamu we ngo ndebera umuntu wanditse iyo message umugore arebye message yari message y'undi mugore ivuga ngo sheri ngo ko nageze kuri ya roje nkaba ntari kukubona kwangize gute unyirije kuri roje umudamu ananigwa kujeri yo situation ntiyabaza umugabo ngo iyi mesaje bite byayo icyo yakoze yafashe urushi rwiza arukubita umugabo mu maso
umugabo abanza gutaye crible aravuga ati ari inkuba yinjiye muri ino modoka hari urushiro umeze nk'inkuba urumva rwari rukaze cyane hari inkuba yinjiye muri ino modoka uru ni urushi cyangwa ni inkuba eh umugabo aritonda ya spirit yo umutuzo yego aritonda arabanza parika imodoka mu mutuzo mwinshi arabanza yunama kuri kuri vora arabanza aratunza umujinyi urashira neza ashira nk'iminota nka 10 iminota nka 10 ishize arahindukira abaza umugore mbwiza ukuri uru rushu nkubise ni inkuba ni wewe cyangwa ari inkuba yinjiye muri ino modoka niki kibaye umugore afata ya message ayereka umugabo ati banzure atabwo se ngo ugize umugisha ngo ukubita rumwe banzure bi message ni nurusaku rwinshi n'amahane menshi cyane umugabo aramubwira ati kuva mbayeho na iyi message ishobora kuba yayobye ati reka duhamagare ino nimero umugabo ahamagaye ya nimero ati mbite ko mbonye message yawe bi wa muntu aramubwira ati yo ati pardon nibesha umubare umwe si wewe nendaga kwandikira nibesha umubare umwe noneho reka nkubaze ari we uwo mugabo wakubise ubwo rushi yewe ari wowe bakubise urwo rushi ni iyihe reaction wakora ntabwo byari kuba byoroshye ni kwa gutuza uyu mudamu mu by'ukuri yatuza nawe iyo agira spirit nk'iy'umugabo we agatuza nzambwira abantu spirit y'umutuzo gutuza ugatuza ugatekereza hanyuma ukabona ku reacting uzukora reaction nziza kandi ufite guhindura wa muntu urakoze cyane umugabo yabwiye umugore ati sheri ati ndakubabarira ariko ndakwigisha ntuzongere gukora reaction utabanje gutekereza ati reba nange iyo mbita ngukubita indi nkuba y'urusha nawe ukiri muri no mude nkunde mundu y'umujinya nawe ukankubita urundi rusha intambara yari bube hano imodoka ikanatembagara cyane bakanapfa aho so rero bantu muri kunyuva ibigusha ni byinshi intambara ni nyinshi abazaguharabika ni benshi ariko jyugira umutuzo utuzo numara gutuza uzafata umwanzuro muzima ukwiriye reka nguhereze urundi rugero rw'umugabo wananiwe gufata wananiwe kugira spirit yo gutuza yego rero bundi umugabo yagize gutya iyi ni true story hano mu gihugu cya Kenya yego ni story numvise kuri TV yitwa ngo ni KTN Kenya National TV ibintu nk'ibyo ngibyo ndayibona banyujije story irantangaza nk'umugabo nyine niyo spirit barimo bigisha yo y'umutuzo umugabo yagiye gupimisha umwana ADN bakubise basanga ADN y'umwana ntihuye n'iya papa we yego direct nkawe nawe ubonye ADN y'umwana wawe bidahuye nawe uhita ubona ko baguciye inyuma icyo umugabo yahise akora yahise yirukana umugore yirukana n'umwana ubwo yabwiye umugore ngo fata umwana wawe ufate icyo kinyendaro cyawe go genda yego umugore aramubwira ati ariko nubwo bimeze gutya ntabwo nigeze nca nyuma umugore wanjye ntabwo nigeze nca inyuma umugore wanjye sorry umugabo wanjye yego nubwo nirukanye sinigeze nguca inyuma umugore arataha nyine ariko ataha yasebye yego karitse yose yamenye ko umwana yabyaye atari umugabo yego abantu bose bamenye ati na wa mugore witonda nawe yabikora yari dayimoni kumbe nawe umugabo nyine ananirwa kwihangana ananirwa kugira ituze ngo atekereze umugore aramwirukana abantu bose barabimenya umugore arataha ageze iwabo bamubaza ibyabaye agerageza kubisobanura ariko nabo ntibabyumva baramubwira ati ADN yabigaragaje umwana si umugabo wawe none uyu mwana ni uwanjye umugore ati ni ukuri sinigeze nca umugabo wanjye nyuma ibi ntibyabayeho ariko yari yasebye uwo mugore akaba yari afite brada we musaza we w'umudogiteri yego aramubwira turi shwa kutaciye umugabo wawe inyuma
ati cyane ntabwo namuciye inyuma atoke atubwo utaciye umugabo wawe nyuma reka nawe tugupime ADN n'izo umwana wawe yego bapime ADN y'umwana we na wa mugore nawe ntibizahura umwana none wabaye nimba ari kivajuru na wuje na se na wuje na nyina ariko nyina yasebye deja bamaze kumwirukana bamaze kumwita indaya bamaze kumwita igisango yego bitungurwa neza yuko umwana atari uwase ntanabe nuwanye nahuye na nyina ntanahuye na se uzatangiye kwibaza uyu mwana nuwanye ibi bibazo bagiye kubyibaza imbitagi nibwo bibazo bari buhereho yego mbere yuko ukora reaction banza utekereza hanyuma ukore reaction idashingiye ku gukomeretsa ahubwo ishingiye guhindura mwabantu muri kunyumva mwabagabo muri kunumva mwabagore muri kunumva mwabasore muri kunumva mwabakobwa mwabantu mwe mwamfura mwe reaction yawe nibi yo gutanga amahoro yego wikora reaction ijanye n'ibibi wakorewe banza utuze ugire spirit ituje reka niwute soze wa mugore na wa mugabo baje gukora neza basanga umwana wabo bafite baramubahinduriye bijya bibaho kwa mu bitaro baramuhinduriye ariko umugore yasebye bamwise indaya kandi yarahinduriwe abantu rero bari kunyumva abantu bari kunkurikira yego mbere yuko ugira reaction gira umutuzo muri wewe bizaguhesha kugira amahoro mu isi y'amabandi bizanaduhesha ubutsinzi natwe bizaduhesha ubutsinzi cyo ni ikintu namenye mbere yuko nsubiza umuntu wari we wese umbwiye nabi untutse ndabanza ngatekereza uyu muntu dupfuye iki nibiki byihisha inyuma hari n'igihe usanga nawe atari we cyane urumva iyi topic William ni ndende urumva tuzakomeza tugende tunayiganiraho kubera ko ni inama abantu benshi bakeneye muri iyi si umuntu abashije gutuza nk'uko twamaze kubyumva akabasha kuneshesha ikibi cyiza izo nama ebyiri bakunzi bacu bakunzi mudukurikiye kuri cano zacu byanze bikunze bishobora kubagirira umumaro kandi bikabaha kunesha muri ubu buzima ukabaho mu mahoro mu isi y'ibikubuza amahoro William ndifuza kutubwira n'indi nama nibura imwe niba hari urundi rugero isi hari ikindi kintu bita ubworoherane kwihanganirana yego hari abantu batagira spirit yo kwihanganirana hari umugabo umwe I think n'umwongereza nimba atari umudage maze gusaza sinkibafata hari igihe mfata story ariko simenye sinza n'izina sindifate ariko izina nta nico ryakumarira yego yaravuze ngo numara kumenya kudaturanye n'abamarayika ngo numara kumenya kuturanye n'abanyabibi gusa ngo biri mu bintu bizagufasha kugira amahoro yego numara kumenya ko abantu muturanye atari ba Mikayeli na ba Rafayeli na ba Gabriyeli ukamara kumenya ko ari abana ba runaka ukamara kumenya ko ari amabanda kuzengurutse ukamara kumenya ko ari abanyeshari bakuzengurutse ukamara kumenya ko ari abanyerwango bakuzengurutse ari abantu bahimba ibibi icyo kiri mu bintu bizatuma ubana n'abamahoro numara kubimenya ntago izagutungura ntago izagutungura muri iyi mpamvu abantu dukomereka ni ugutungurwa ariko numara kumenya ko mwene muntu ari umuntu wubatswe n'ibintu bibi gusa bizaguhesha kugira amahoro kuko nakora ikibi uzabona ahubwo akoze ikimukwiriye zavuga uti ntibintunguye n'ubundi ntibintunguye ahubwo wari waratinze so rero abantu muri kutwumva nimumara kumenya ko uwo mugabo washatse atari marayika uwo mugore atari marayika ukamara kumenya ko aho abo bana wabyaye atari abamarayika abavandimwe ari umuntu uvuga ngo nawe ukoze kino nyine aragikoze ni umuntu ubundi umuntu ni uruvangitiranye rwa kamere n'ibintu byiza so numara kumenya ko umuntu agwiriye gukora hari umushuti wanjye twigeze kudefa gukora discussion about igitangaza yego turavuga ngo umuntu nakubwira nabi nta gitangaza ahubwo igitangaza nuko yakubwira neza umuntu nagusembya nagwarabika nta gitangaza ahubwo igitangaza nuko yagenda kuvuga neza umuntu nagutuka igitangaza nuko yakubwira ijambo ry'imbabazi
umuntu nakubeshera igitangaza ico si igitangaza ahubwo igitangaza nukubona umuntu utabasha kubesha umugabo umwe witwa Rugagaza ni umunyamurenge yarapfuye yaravuze ngo igitangaza si umugabo n'umugore basazanye ngo igitangaza yaravuze ngo igitangaza ngo si umugabo n'umugore batandukanye bakoze divorce ngo ahubwo igitangaza ni ukubona umugabo n'umugore basazanye igitangaza si abantu babana mu ntambara ahubwo igitangaza ni abantu babana nta ntambara wa muntu we numara kumenya ko abo bantu baremwe muri karakta mbi baremwe muri matiriyo mbi baremwe muri kamere mbi ukamara kubimenya neza ukamenya ko atari abamarayika ukamenya ko bobesha ukamenya ko bohemuka ukamenya ko boba amabandi ukabimenya ko ukikijwe n'abantu batari beza umutima wawe uzawigisha kubabarira no kwihangana no kugira umutuzo shalom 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 bakunzi bacu bakunzi mudukurikira hano ku biganiro bya gospel biganiro byubaka ibiganiro bijinama ibiganiro bihembura ku buryo tuba ambasaderi beza bijuru turabashimiye yuko mwadukurikiye reka dushimire kandi na Pastor William twe twita Pastor William Urevangeliste William ariko uri pasteri rwose ibyo simbishidikanyaho nkurikije inama inyigisho nziza ugenda tugiraho hanyuma rero reka dusoze tugusaba ko dusengera abantu badukurikiye baba bari mu bibazo bibabuza amahoro muri ino si yuzuye ibitubuza amahoro hari kindi kintu kimwe nakongeraho yego cyagufasha kubana n'abantu bose amahoro uko baba bameze n'ukumenya Imana gute kumenya Imana gute kandi tuzi yuko hari abantu benshi ejo nahoze nkurikirana ibiganiro hari chachi hari Rubavu abapasiteri babirwaniyemo rwose ntabwo byari byoroshye kandi bazi Imana ni kwa kundi kutagira spirit yo gutuza no kwihanganirana no kwihanganirana reka nkubwizwe ukuri Paulo yandikiye abafilipi arababwira ngo twebwe iwacu hose ngo iwacu ni mwijuru numara kumenya ahantu tuye ko atari iwanyu twigeze kuja ahantu yitwa inganji ni muri Congo twari turagiye duhura n'abahungu b'ubwoko bwitwa ababembe turabaramukije ababembe aho bari baradukubita baradukubita ariko ntibadukubise cyane mugenzi wanjye arambwira ngo twihangane turi iwabo ati nibagera iwacu tuzobishura twihangane turi iwabo iyo umuntu yamaze kumenya ko atari iwabo bajya bavuga ngo ingenzi ntigira ihembe yego iyi si si iwacu uko wagenzerezwa kose suri iwanyu iwacu ni mwijuru dufite aho tuzaba dufite ubwisanzure buri furo naho tuzaba dufite amahoro ari furo ariko buri muntu wese utari iwabo agirwa no kurenganwa agirwa no kuvogerwa ariko iyo wamaze kumenya ko mwisi atari iwanyu bibiliya iravuga ngo iyi si tuyibamo nk'abagenzi ngo tuyibamo nk'abimukira abamaze kumenya Imana Pawulo yabwiye abafilipi ati wacu ni mwijuru aho niho dutegereza kumukiza wese azava umukristu rero nyakuri aba muri iyi si nk'umwimukira aba muri iyi si nk'umugenzi ibyagukomeretsa byose uzihanganire ntabwo ugomba guhanganira iw'abandi umunsi wageze iwanyu uzomogwa izo ngoma rero kumenya Imana ni umugisha kumenya Imana kiri mu kintu cagufasha kubana n'abantu reka nkubwize ukuri papa iyo umuntu yamenye Imana undi muntu akamutuka iyo ugiye kumutuka wumva ijwi riri gukomanga reka kubwira ati urabishoboye ariko ntubyemerewe urabishoboye ariko ntubyemerewe urabishoboye ukamuhamagara ukamwandikira kuri WhatsApp atanagusabye n'imbabazi ibandi ritanakwitayeho ukaryandikira ati nubwo ndabizi ko ndakubabariye umugabo bita Stefano bamuteye amabuye barayamutera abwira Imana ngo Mana ngo bababarire nabo tuzobana iwacu Yesu ari ku musaraba yaravuze ngo Mana ubababarire uragira ngo bari bamusabye imbabazi abamenye Imana dutanga imbabazi mbere yuko bazidusaba reka nongere nkubwira kandi kantu gatuma uzagira amahoro ni ukubabarira kubabarira no kwihangana ubundi iyo ubabariye uba usipurimye uri mu mutima muri make niba numvishe neza harimo kubabarira harimo kwihangana
kumva ko niba uri ku isi uyu munsi ejo uzaba utayiriho yes gutuza no kunesheshe kibi kiza oya njye ntekereza ni iname eshanu muri makeya utugiriye komeza njye ntekereza iyo utababarira ntabwo bari wowe wenyine ntabwo uri kuvuga nabwo gukomerekeje ahubwo iyo ubabarira uba woza umutima wawe hari umugabo bita Thomas Sankara yaravuze ngo gupronosa ama medikama amazina y'imiti ngo ntabwo bivura indwara ngo ahubwo ikintu kivura indwara ni ukumwa ibinini so iyo ubabariye rero ni ibinini n'ubumwoye bivura ya izantimba zo mu mitima yawe so rero tubabarira inshuro zingana n'inshuro twakomeretse kugira ngo umutima wacu ukomeze ube muzima mu maso y'abawe ukomerekeje rero kubabarira ntabwo ari igikogwa cyo gutsindwa si n'igikogwa cyo kubura kubigenza ahubwo ni igikogwa kugira ngo umutima wawe ube muzima amen n'abantu muri kunyumva iyo cyose uzaba ufite spirit iyo kubabarira ukababarira abantu bose bagukikije umutima wawe uzabaho nta bikomere birimo uzabaho wuzuye amahoro ariko umuntu utababarira umutima uba wuzuye hari umugabo umwe w'umudage yaravuze ngo kubabarira ngo ni isuku no gukoropa buriya abantu batababarira ni abanyamwanda imitima yabo yuzuye inzangano yuzuye amashatani cyane ariko iyo ubabariye uri umwo wibohora bigatuma ugira amahoro rero bantu muri kunumva mubabarira abantu kugira ngo imitima yanyu yejejwe ntiwabasha kubabarira udafite imana kumenya imana ugira ngo kumenya imana bizana kubabarira kumenya imana bizagufasha kuba muri iyi si ubane n'abantu bose amahoro ariko kumenya imana wakunze kubivuga kumenya imana ni iki nko mu ntero zingahe kumenya imana ni ukujya mu rusengero ukabatizwa iki what's that oya kuba kurusha mu rusengero biterwa n'umwanya hari abantu bari no mu bihugu bitemera n'isengero ariko bazi imana kumenya imana ni umugisha kumenya imana ni umugisha ugira imana ikaguha kuyimenya wamara kuyimenya bikaguha amahoro umugabo bita po bita yobo ibintu byose yari afite byagendeye umunsi umwe ariko aranezerwa amahoro ya yobo ntiyari ashingiye kuzo yari atunze yari ashingiye kuko yamenya imana iyo wamaze kumenya imana yaravuze ngo naje mu isi nta kintu mfite n'ubundi nzosubirayo ntacyo mfite so kuba bingiye nzi ko abana banje icumi bagiye mu ijuru nzobasangayo nanjye ndi kujayo so ni nk'abantu baba bari kugenda i Bugande ariko ntibagendere muri bisi imwe abana bawe bakagenda mbere ukavuga toke nzabasanga Kampala kuko naje ndi kujayo umugabo bita Dawudi yafushije umwana amaze gufusha umwana ngo uwo mwana niwo wari mwiza muri bibiliya mu banyizirahe abwira abantu ngo umwana apfuye nimuzane nje noge abagaragu ati ubona niwe kurya kiri umurwayi none arapfuye nibwo uri aravuga ati umwana wanjye aho wagiye nanjye ejo nzamusangayo so kuba nzamusangayo so nta mpamvu yo kubabara turi mu rugendo rumwe nubwo tutagiye mu ndege imwe cyangwa muri bisi imwe rero kumenya imana ni ikintu gitanga amahoro nk'uko iyo ibintu byose bikuvuyeho uhita uvuga ngo niko imana yabigenye nk'urugero umuntu yafata ubwo yobu yari yaramenye imana ushatse twasoreza aho ngaho muri make yatubwiye abantu badukurikiye muri make inama ya mbere watugiriye ni uko tugomba kunesheshe ikibi cyiza icya kabiri ni ugutuza muri ino si yuzuye imihangayiko n'ibitubuza amahoro icya gatatu twabonye ni ukuba mu isi nk'uzayivamo nk'umugenzi icya kane watubwiye ko ari ukwihangana icya gatanu watubwiye ko ari ukubabarira yes ibyo ni byo bintu twabwira umuntu uri kutwumva kugira ngo abashe kuba mu isi y'ababi ariko afite amahoro wabidusubiriramo kugira ngo umuntu abe mu isi y'ababi ariko yuzuye amahoro icya mbere ni uko akwiriye kumenya imana ukamenya ko amahoro yawe adashingiye ku makuru meza wakira hanyuma ukaneshesha ikibi cyose kije ukakineshesha icyiza hanyuma igikurikira ni ukwiga gutuza ukiga gutuza ukazutanga ibisubizo bitajyanye gusubiza abagukomerekeje ngo nabo bakomereke ahubwo bijyanye no kubahindura hanyuma ikindi ukamenya ko iyi si tubamo atari iwanyu turi abagenzi kandi ukamenya ko umuntu utari iwabo ntahangana hanyuma ikindi ukamenya kubabarira kugira ngo umutima wawe uhorane amahoro hanyuma ukiga kwihangana That's it. Birakwiriye. Urakoze. William, Imana iguhe umugisha. Thank you so much. Reka dusengere abantu baba bafite ibirimo kubabuza amahoro. Yes. Bananiwe gukurikiza izi nama tumaze kuganira.
umwanyano wawe. Data turaguhimbaje, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa. Ndakwinginze wa Mana ya Israheli, ndakwinginze wa Mana ya Yakobo. Umuntu wese uzumvira ijambo aho azaba uzamuhereze kuryakirana umutima wuzuye ubumana, kandi rizamuhindure, kandi rizamushitse mu ijuru, mu izina rya Yesu dusenze twizeye. Amen. Amen. Evangeliste, Imana iguhe umugisha. Abakunzi bacu rero, nakagaruka. Thank you. Ciao, ciao. Thank you. Mm.